Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Twongeye gushima Imana bw'aka kanya njye na mwene data kugira ngo dushobore kungurana ku byanditswe cyangwa se ku ijambo ry'Imana. Ndakeka byaba byiza dutangiye dusenga kugira ngo tubone gukomeza ikiganiro. Mwami wacu Yesu Kristo, twongeye gushima no guhimbaza izina ryawe. Ko niyo Imana ikomeka n'umukiza, niyo imbaraga zacu, niyo buhungiro bwacu. Niyo byose dufite kuri iyi si kuko waduhaye umugabane w'ijambo ryawe. Turagushima amahirwe duhaye ku bwacu na bene data kugira ngo twige kandi twunguke ku ijambo ryawe. Uhimigisha mwene data uratuganiza kuri iri jambo, nanjye turadufatanyije duhimigisha ku bitanye kujya ku iherezo ngo twunguke kandi duhabwe umugisha nawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. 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 Karibu mwene data. Imana igumugisha cyane frere. Amen. Amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ubwo inyungu zacu ndetse n'itorero muri rusange n'abandi bataramenya ubutumwa kuri sije zimwe zigenda ziganirwaho. Isije numva wadufasha kuganira ese kubijyanye na absori cyangwa se ntakuka ni iki ku itorero ry'Imana, ni iki ku bana b'Imana muri rusange. Watubwira dutangira ibijyanye na nakuka. Imana igumugisha frere. Reka mbere yuko tugira ikintu tuvuga tubanze dusome ijambo ry'Imana kugira ngo twubakireho ibyo tugiye kuganiriza bene data n'abashiki bacu kugira ngo byose bibe bifite fondation cyangwa urufatiro ku ijambo ry'Imana. Turasoma mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 2 ku murongo wa mbere, niwo wonyine dusoma. Turasoma mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndasoma muri Bible ya français. Ntusome mu Kinyarwanda, ndagusabye ubusobanure kuko nujya mu Kinyarwanda biraza gutakaza umwimerere. Reka dusome mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Hébreux chapitre 2 verset 1. C'est pourquoi nous devons d'autant plus nous attacher aux choses que nous avons entendues, de peur que nous ne soyons emportés loin d'elles. Amen. Niyo mpamvu dukwiye kwita ku byo twigishijwe kugira ngo tutajyanwa kure yabyo tukabivamo. Amen. Amen. So tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo numvaga narubaje ngo tugiye kuganira kuki bijyanye. Tugiye kuganira mu by'ukuri ku ijambo rivuga absolu cyangwa ntakuka. Ndumva ari ryo jambo tugiye kuganiraho ko ni ijambo rikomeye cyane mu buzima. Kandi ni byiza ko tuganira ku ijambo ry'Imana then abantu bakamenya aho bakwiriye guhagarara. Wenda ushobora kumbaza ikibazo ukavuga utese kuki dushaka kuganira kuri ntakuka, kuki wumva ko twaganira kuri ntakuka. Impamvu yo kuganira kuri ntakuka ni kugira ngo bene data bamenye aho bazirikira imitima yabo, bene data bamenye aho bashyira ibyiringiro byabo. Hahandi bavuga bati nubwo wazana igifaru ukazana indege ukazana iki ntabwo hawahankura. Niyo mpamvu ndetse ngo nakuka ni ikintu gifite akamaro mu myizerere yacu. Tugomba kumenya ese ntakuka ni iki, kuki tugomba kwigira yibanze mu myizerere yacu. Okay, tukiraho reka turebe impamvu mu by'ukuri kuganira kuri iri jambo. Nuko usanga inshuro nyinshi habaho impaka hagati y'abafrere. Bamwe bati ntakuka yacu ni Bibiliya gusa, ntakuka kuri twebwe. Abandi bati ntakuka yacu ni message cyangwa ntakuka yacu ni umuhanuzi. Noneho kubw'ibyo hakabaho gushinjanya. Bamwe bavuga bati mwebwe mwarayobye, abandi bati mwarayobye, abandi bati mwarayobye, hakabaho kutumvikana. So ni byiza kugira ngo noneho dufate Bibiliya, dufate n'umuhanuzi, turebe ntakuka icyo ari cyo kugira ngo noneho zampaka nazo ubwazo zive. Umuntu wese amenye uruhande akwiriye kujyaho, icyo akora agire igihano. Icyo akora tukiraho nanone navuga nti ibyo tugiye kuganira ku bana b'Imana ni inshingano yabo kubyizera. Ariko si itegeko kuri buri muntu wese kwizera ibi ngibi. Umuntu wese yakwizera ibyo ashaka, umuntu wese yakwivugira ibyo ashaka. Ariko twebwe nk'abana b'Imana bo mu gisekuruza cya nyuma hari ibyo tugomba kuvuga, hari ibyo tugomba kwizera kuko turi mu gisekuruza giheruka ibindi bisekuruza. So Imana igumugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ko ari ikintu cy'ingenzi nk'uko mwenda zatubwiye. Ese wakwita we introduce cyangwa utangira utubwira
ntakuka ni ijambo wenda abenshi mu kinyarwanda batanamenyereye. Ntakuka ni iki? Kuri wenda ushyize mu kinyarwanda ubundi bavuze ngo ikintu ntigikuka ni ikintu udashobora guhindura cyangwa ngo ucyongereho. Ntushobora kukigabanya, ntushobora kucyongera, ntacyo wagikoraho. Noneho rero ntakuka ubwabyo bifite igisobanuro cyabyo mu ndimi z'amahanga, cyane cyane wenda turi gukoresha igifaransa. Twareba ntabwo twubwacu dufite mu by'ukuri kujya guhigahiga amagambo nubwo natwe twabikora, ariko twe dufite umuhanuzi Imana yadutumyeho niwe wadusobanuriye ntakuka icyo ari cyo. kandi ubwo tuganira kuri ntakuka wibuke ko umuhanuzi Branham yabibwirijeho ubugira kabiri cyangwa se gatatu. Mvuga ngo nibibwiriza umuhanuzi Branham yagiye abwiriza avugamo ibyo ayo matitre cyangwa iyo mitwe y'amagambo ivuga ikidakuka cyangwa ntakuka. Reka twumve rero uko Branham yabisobanuye mu tuvuga avuga ngo l'absolu yo ku itariki 30 z'ukwa 1262 kuri paragraphe ya 59. Branham ari kutubwira ngo j'ai consulté le dictionnaire Webster. Narebye mu nyungura amagambo yitwa Webster. Consulté nashakishije gushakisha no kubaza OK. D'après Webster, cela signifie parfait en soi. Binyuriye muri icyo gitabo cya Webster intakuka bivuga ngo ni ikintu gitunganye ubwacyo, illimité dans sa puissance, kidafite iherezo mu mbaraga, principalement kandi kibanze cy'ingenzi, un point de référence finale, ahantu ushakira igisubizo cya nyuma. Amen. Nuvuga ngo aya ni amagambo ari gusobanura ntakuka. Ibisobanuro tumaze kubona ibisobanuro bigize ngo muri bingahe. Aho turangirije navuga ngo c'est un point de référence finale, wizirika hanyuma cyangwa ubariza igisubizo cya nyuma kiri definitif kandi. Et ce point de référence finale c'est un amen. Kandi aho hantu wizirika bwa nyuma abari amen kuri wowe. Iki impamvu rero mu by'ukuri inshuro nyinshi uzabona ko iyo tuvuze amen burya tuba tuvuze ngo bibe gutyo, ntacyo nongera nta nicyo ngabanya, kuko bivuze bibe gutyo. Siko bimeze se? C'est tout. Nibyo ngibyo. Un absolu, c'est illimité en puissance. Ni kitagira iherezo mu mbaraga. Le mot absolu. Ni jambo ntakuka. C'est parfait en soi. Ni ikintu gitunganye muri cyo. Tout est là. Byose biba bihari. Et cela règle la question. Kandi ibyo bikaba bikemuye ikibazo. Non, Branham nanone arakomeza mu tuvuga ngo et tu ne le sais pas. Kandi ntubizi. Gatariki 15 z'ukwa 865 paragraphe 177. Branham akomeza kutubwira ngo qu'est-ce qu'un absolu? Ntakuka ni iki? Nawe ni ikibazo ubwo yabajije cyangwa se yibajije. Qu'est-ce qu'un absolu? Ntakuka ni iki? C'est le dernier mot. Ni jambo rya nyuma. Ni jambo rya nyuma. L'absolu c'est l'amen. Ntakuka abari amen. C'est la fin de toute contestation. Ni herezo ry'impaka zose. Votre absolu. Niyo ntakuka ya. Nuvuga ngo nimbari w'impaka hagati y'abantu. Ikintu kizaza kubamara impaka icyo ni ntakuka. Kubera ko nubwo wavuga gutya n'undi akavuga atya byanga bikunda uko byagera kose. Hari kamara. Haje kamara mpaka ntacyo uri bwongereho ni amina, nta n'icyo uri bugabanyeho. Ariko iyo ntakuka ni bwoko kikurera. Noneho reka wenda tutabikurira cyane. Wenda waduha nk'ingero za ntakuka mu buzima busanzwe kugira ngo twumve haba hari ibintu se kamara mpaka iyo bivuzwe cyangwa bikozwe nta ugira icyo yongeraho. Voilà. Reka noneho turebe mu bintu byinshi bitandukanye. Reka wenda dufate nk'abantu bari gukina imipira. Dukina imipira ariko twarayikinnye nubwo nyuma twaje kwireka kubwo kwizera kubera ko tutashengerera satani twiruka inyuma kare akantu. Hanyuma mu mukino w'umupira habamo amakipe abiri. Burya bajya impaka. Baba bumwe abari adversaire ndetse. Adversaire bavuga ngo ni umuntu muhanganye. Nuvuga ngo iyo abo bantu bahanganye bagomba kugira umuntu uri hagati. Umukemura mpaka ku buryo impaka bashobora kujya uriya muntu avuga ati ni gutya bimeze kandi bose bagaca bugufi imbere y'uwo muntu. Mu kibuga cy'umupira rero habamo bita arbitre. Arbitre ni ntakuka mu mukino. Yavuze ngo penalty
nta muntu umuburanya ngo urareba ngo nyamara ngo bamutegeye ngo inyuma ya surface oya abandi bateri yagezeyo yamuteze ataragera ku mupira cyangwa yari yamaze kuwugeraho no ibyo yavuze ngo ni penalty mwese mujya kuri gardafu muca bugufi mukavuga muti basi nta kundi nubwo utari ko twabibonaga ariko ubwo yabivuze basi ni kuri yabibonye aho ni hamwe tuvuge mu muhanda urabona ko Branham aratubwira ngo hatabayeho feruje ubundi twita feruje ariko si ni feu tricolore ni imiriro y'amabara atatu nuvuga ngo ari amatara abereyeho gutanga uburenganzira no gukumira bamwe no guha abandi go ahead cyangwa gukomeza vuga ngo ari amatara atahari hari urabona muri junction aho imihanda ihurira urabona tuvuge nka mu gitondo iwacu ubona ko imodoka ziba nyinshi hano mu mujyi wa Kigali kuko ariho turi imodoka ziba nyinshi mu muhanda ugasanga harimo abakererewe hari abapakiye imizigo hari abafite imodoka nini hari abafite intoya hari abafite amagare hari abafite amapikipiki buri wese ashobora kuvuga ati ariko ninjye wahageze mbere mwaretse nkagenda undi akavuga ati njye ndi kwihuta bampamagaye ku kazi dore nakererewe so ugasanga harimo impaka nyinshi ku buryo iyo hatari feruje habaho embouteillage embouteillage ni umuvundo umubyigano w'imodoka kandi noneho bigaterwa n'agasigana ninjye ugenda mbere noneho bararebye baravuga bati rero kugira ngo iki kintu gikemuke reka dushyireho amatara ubwayo yikoresha ashobora kuregula gushyiraho umurongo ngenderwaho nihaka umutuku ureba umutuku imbere ye arahagarara nihaka icyatsi kibisi ureba icyatsi kibisi imbere ye aragenda gutyo nuvuga ngo ayo matara akemura impaka nuvuga ngo kuri bari abashoferi nta rundi rubanza ni ntakuka hariya urebye reka wenda dufate aho hantu wenda twakavuze henshi ariko aho habiri harahagije wenda kugira ngo tunihutemo ese mu bijyanye n'ijambo ry'Imana cyangwa se mu buzima busanzwe buri wese ni ngombwa ko agira ntakuka ikintu yishingikirizaho nibyo wewe buri wese agomba kugira ntakuka kuko Branham aratubwira ngo ntacyo umuntu ashobora kugeraho mu buzima adafite ntakuka adafite aho asirikiye umutima adafite intego ntacyo ashobora kugeraho no kuvuga ngo rero Branham bivuga mu butumwa avuga ngo l'absolu ya tariki 30 z'ukwa 12 paragraphe ya 62 avuga ngo mais le mot absolu ariko ijambo ntakuka indique quelque chose de définitif ivuga ikintu gitomoye gisobanutse kirangiye gisobanutse c'est pourquoi je pense que chacun niyo mpamvu ntekereza ko buri wese devrait avoir un point de référence finale. Yakagize ahantu yizirika abariza igisubizo cye cyane. Et derrière toute grande réalisation. Ese na inyuma ya buri bintu byagezweho bikomeye byose. Tuzi ibintu byagiye bigerwaho by'iterambere, indege, ibiraro, ibintu nk'ibyo bitandukanye bitahozeho kera mu bihe bya kera nyine abantu bataragira iterambere. Nuvuga ngo inyuma y'ibyo bintu byagiye bigerwaho byagerwagaho ariko hari aho abantu bizirikiye bafite ikidakuka. Il y a et derrière toute grande réalisation il y a eu un absolu. Hagiye habaho nakuka nyuma y'ibintu bikomeye abantu bose bagiye bageraho. Peu importe ce que c'était. Ibyo ari byo byose. Il y avait un absolu derrière cela. Hari nakuka abantu biziritse nyuma yaho. Et toute personne. Kandi buri muntu qui veut réaliser quelque chose ushaka kugera ku kintu runaka doit avoir premièrement agomba mbere na mbere kugira l'absolu. Nakuka. Toute personne. Umuntu wese païen ou chrétien yabasenga umupagani cyangwa umukristo ushaka kugira ikirageraho agomba kugira point de référence ahantu yizirika mbega agomba kugira ahantu avuga ati aha ikintu nahangaha uyu ni umurongo ngenderwaho turi kubyumvikana birumvikana nuvuga ngo ushaka kugira ikintu ageraho wese agomba kugira ahantu azirikira umutima ahantu yihambirira point de référence finale ahantu abariza igisubizo cya nyuma cyangwa un point d'attache ahantu yizirika c'est l'ultime retour au point de départ. Sorry, l'ultime retour au point de départ ni nugusubira
hamwe wahereye nta gushidikanya en passant par ceci et cela et encore cela wanyura muri ibi na biriya jusqu'à ce que vous arriviez à cet absolu ou l'amen, ariko bikarangira ugeze kuri ya ntakuka cyangwa ou kuri le amen point de référence final cyangwa aho wizirikira hanyuma de ce que vous, en d'autres termes, mu yandi magambo vous devez avoir quelque chose mugomba kugira ikintu auquel vous rattachez. mwiziritseho Ibintu byagiye bigerwaho byose byagiye bigerwaho kubera ubwenge bw'abantu. Abantu bashingiraga ku bwenge bwabo n'ubuvumbuzi bwabo bagakora ibintu bitangaje. Vuga ngo babaga berekeje umutima n'imbaraga zabo ku bwenge bwabo n'ubushakashatsi bwabo kugira ngo bagere ku bintu bikomeye. Tabasubiza inyuma ngo bivemo ngo bafite ahantu biziritse ntabwo intego bishoboka. Noneho kandi ujya kugura n'abantu ngo buri muntu wese Agomba kugira ubundi yagombye mu yandi magambo ugomba kugira ikintu wihambirira, ariko bire twika tubwira ngo nimukishingikirize ku bwenge bwacu. Nuvuga ngo ubwo rero tutishingiza ku bwenge bwacu kugira ngo tugere ku bikomeye byo mu isi, hari ubundi bwenge tugomba kwishingikirizaho butandukanye n'ubwo mu isi. Aho rero hatandukanye n'iby'abantu. Abo niyo mpamvu twavuze ngo paye ou chrétien. ya umukristo cyangwa umupagani Nimba uri umupagani ukaba ushaka kugira ikintu ugeraho, hari ubwenge ugomba gushyiraho umutima ugashyira ubwo bwenge bwawe mu bikorwa, hanyuma ukagera ku iterambere ushaka kugeraho. Ariko noneho no mu rundi ruhande hari ubundi bwenge bw'Imana tugomba gushyiraho umutima kugira ngo natwe tugere ku bintu bikomeye mu by'umwuka. Imana yagushimwe n'ikibazo. Cyo nanjye narivuze nti wakomeza muri uwo murongo tubwira no ku ruhande rw'abana b'Imana by'umwihariko nakuka yabo ni yihe bijyanye n'ubutumwa bw'igihe kugira ngo tuze kumenya nakuka yacu ni yihe nihe tugomba kwizirikana. Mboreka maze wenda nsoze hano bavuga ngo c'est le poteau d'attache finale de toute réalisation. Na ahantu wizirika hanyuma ku byo washaka kugeraho byose. Il se trouve quelque part. Kandi aho wizirika habara ahantu runaka. Cela peut serpenter à travers bien des choses différentes. Zishobora kunyura mu nzira z'ibintu bitandukanye jusqu'à ce que cela arrive à ce poteau d'attache. Kugeza ugeze kuri icyo kintu wizirikaho cyane. Kuyo nkingi wishingikirizaho. Mais là se trouve l'amen pour le tout. Ariko aho hantu kuri iyo nkingi haba hari amen cyangwa se iherezo ry'ibintu byose. Igisubizo ku bintu byose. Icyahantu tongeraho cyangwa ugabanye. Il doit y avoir une telle chose. Haba hari ikintu kimeze gutyo. Brano katubwira ngo vous ne pouvez pas continuer à travers la vie ushobora gukomeza kujya imbere mu buzima sans en avoir udafite nakuka imwe nibura wizirika. Dans cette vie, muri ubu buzima en tant que chrétien nk'umukristo ntaho wagera udafite nakuka. So iyo nakuka igomba kuba ishikamye rero idashidikanywaho. Imana yagushimwe n'ikibazo. Donc warabaje ngo est-ce que chacun doit avoir un absolu? Buri wese ku bana b'Imana cyane cyane ese niyihe nakuka twakabaye tugira. Voilà. Ariko reka wenda mbere ko dukomeza turebe mu butumwa buvuga ngo Christ est révélé dans sa propre parole. Kristo yihishurira mu ijambo rye. Twumva icyo Branham ari kutubwira. Aratubwira kuri paragraphe ya 41 ngo remarquez. Murebe. Nous en revenons donc au fait qu'il nous faut avoir quelque chose à quoi nous accrocher. Turasubira ku mpamvu ituma tugira ikintu tugomba kwizirikaho. Ibi ngibi biratujyana herero. Biratujyana mu kugaragaza ko hagomba kuba ikintu twizirikaho, twihambiriraho mu buzima, kuko mu buzima ntacyo twagera tudafite nakuka. Bon. Il doit y avoir quelque chose qui est un point d'attache. Un point d'attache. Agomba kuboneka ikintu runaka twizirikaho. Autrement dit, bishatse kuvuga ngo c'est un point de référence final. N'ahantu dushakira igisubizo cyane. Et chacun kandi buri wese doit avoir un point de référence final. Agomba kugira ahantu abariza igisubizo cya nyuma ou un absolu. Cyangwa se ntakuka. Amina. Amen. Buri wese agomba kugira ahantu ashakira igisubizo. Turaza kureba. Hari abantu bagiye bashyira ibyiringiro byabo mu bantu. Abo bantu bashyiramo ibyiringiro bararangiye. Byone ntitubyinjiramo. Abiringiye Hitler
yararangiye. Abiringiye ba Alexandre le Grand bararangiye. Abiringiye ubwami bw'abaroma finish ubwo mu buryo bufatika bwa politike ntabwo. Nuvuga ngo aho abantu bagiye bashyira ibyiringiro byabo hagiye haba imfabusa. So hari ahantu hamwe tugomba gushyira ibyiringiro byacu. Nuvuga ngo Branham atubwira ngo abantu benshi bafite ahantu henshi bagiye bashyira ibyiringiro. Reka tunyuremo gatoya twihute hanyuma kugira ngo tubashe gufata igihe neza. Umuntu avuga ngo l'absolu nakuka ya tariki ya mbere z'ukwa 12/3 ubwo ni yindi paragraphe ya 30 Branham atubwira ngo en ce jour où nous vivons, muri iyi minsi tubayemo maintenant, ubu ngubu, où tout se détériore tellement, aho ibintu byose byangirika, tout est tellement fragile, ibintu byose ntabwo et bikomeye facilement emporté, kandi birateraganwa, biratumurwa. Ibintu byose nta kintu kiri stable, kiri byose biragihungabana. Ibintu byose birahungabana. Ubukungu burahungabanye, umutekano urahungabanye, imibereho y'abantu irahungabanye, mu buryo bwinshi ibintu ntabwo biri stable. None agakomeza kutubwira ngo je crois que ce message l'absolu, ndizera ko ubutumwa bwa ntakuka serait une chose très appropriée, cyaba ari ikintu gikwiriye particulièrement cyane cyane pour les chrétiens, ubu bakristo, alors qu'ils traversent maintenant les eaux profondes. muri iki gihe bari kunyura mu mazi Les chrétiens maremare. passent au travers les eaux profondes. Abakristo bari kunyura mu mazi maremare, Barambuka ahantu hagoye harehare. So bagomba kugira ntakuka. Amina. Mwaya mazi haba harimo imiyaga, haba harimo imiraba n'ibyo byose bagomba kugira encre de la vie. Igitsika cy'ubugingo. Amina. Kuko ubwato nabwo iyo haje umuyaga mu mazi, kugira ngo umuyaga utabujyana, ndavuga umuyaga umwe bita umugaru w'inkubi, iyo haje umuyaga mwinshi, kugira ngo ubwato butajya budatereganwa bukajya aho badashaka, bamanura icyo bita encre, bayishyira mu mazi, igitsika inkuge, hanyuma cyamara kugera hasi kigafatwa mu mabuye. Hanyuma umuyaga iyo uhushye, umugozi uziritse ku iyo encre niwo ufata ubwato kugira ngo butajyanwa n'inkubi y'umuyaga. Nubwo buri mu mazi ariko ntabwo bujyanwa n'umuyaga iyo umuyaga ushaka. Ni nk'ubuzima bwa gikristo. Nubwo turimo ubuzima bubi, ntabwo dutereganwa n'imiyaga n'imiraba y'uburyo butandukanye, yaba y'imibereho, yaba y'inyigisho, dufite igitsika ku mutima. Ni Kristo Yesu. Amina. L'église chrétienne passe par les eaux profondes qu'elle ait jamais eu à traverser depuis ces 2000 dernières années. En effet, nous en arrivons au point où quelque chose est offerte au christianisme, quelque chose pour lequel on doit prendre une décision. Et je pense que l'église chrétienne devrait avoir une chose à laquelle elle sait qu'elle est attachée. Amen. Plutôt que de flotter comme une feuille sur l'eau au gré du vent. Uko umuyaga ushatse kukijyana kikagenda. Abakristo rero bo bakagombye kuba bafite ikintu biziritseho aho gutereganwa n'imiyaga n'imiraba. Bagombye. Icyo kintu rero kirahari n'ubundi. Reka dukomeze, nubwo tuvuga ngo turihuta ariko hari aho tutagenda turenga. Comme le dit la Bible, emporté à tout vent de doctrine. So noneho rero buriya impamvu umukristo avuga kugira ntakuka nuko mu buzima bwa gikristo hari imyuka iyobya. Iyo myuka iyobya inyurira mu bigisha cyangwa abavuga butumwa, abo Frère Branham yise les oins du temps de la fête, abasizweho munsi y'imperuka, babwiriza ibinyuranye n'iby'Imana yamaze kuvuga mu gisekuruza turimo. Amina. Abo nibo bigisha b'inyuma. Kugira ngo rero nk'abashiki bacu na bene data hatabaho gutereganwa n'imiyaga n'imiraba y'imyigishirize zitari imwe. Paul yabyandikiye Abefeso mu gice cya 4 ku murongo ngira ngo wa 11 kuzamura, ukuntu Imana yakize impano cyangwa ubukozi mu itorero kugira ngo ridatereganwa, kugira ngo ribe stable.
hanyuma rishikame ridatereganwa n'imiyaga n'imiraba y'imyigishirize itari imwe yo mu buryo bwinshi bwo kuyobya. So urumva rero ni ngombwa ko abakristo bagira ntakuka kuko barava hano bataha iwabo. So mu nzira barahura n'imiyaga y'imyigishirize itandukanye. Le vent se lève et emporte la petite feuille de ce côté-ci. Umuyaga rero uraza ugatwara iki kibabi muri uru ruhande. Reka dufate iki kibabi tukibare nk'abakristo batagira ntakuka. Akantu kose karaza kakabatwara, undi muyaga waza indi myigishirize zikamutwara. Reka mfate nk'urugero. Umuntu ashobora gusa kubwata twaje gutahura ko burya vraiment umugabo ashobora no kurongora abagore barenze umwe nta kibazo muri message. Umuntu akaza akabikubwira kuvuga tuzi ko twararindagira ugahita umukurikira kubera ko nta ntakuka ufite, ntacyo uhagazeho, ntuzi nimba kubese cyangwa gatakubese, upfuye gukurikira tu umeze nk'ikibabi kijyanwa n'umuyaga. Undi akaza avuga ati twaje gusaga kunywa akayoga ariko ukanywa karinganiye nta kibazo kirimo. Iyo n'inyigisho n'undi muyaga w'imyigishirize uza ukakwereka ko byarangiye rwose ubu dushobora no kwinywera ku nzoga. Undi akazavuga ati none twasanze byo bari baratubeshye Yesu yagarutse kera no muri 63 burya yaragarutse. Cyagiye mwabonaga cya gicu kigaruka burya ni Kristo wari ugarutse. Akabikubwira koko navuga ati uzi ko ari byo mbonye gwishurirwa. None ugasanga imyigishirize itari imwe irateregana bene data na bashiki bacu, akaba impaka nyinshi, mwarayobye, abandi bati namwe mwarayobye, bikaba guterana amagambo. Ariko ni ngombwa kwabaho ikidakuka. Imana ihabwa ishimwe n'icyubahiro. Noneho akavuga ngo ela un autre vent se lève, undi muyaga rero ugahaguruka, le vent du nord, umuyaga wo majyaruguru, le vent du sud, le vent de l'est, umuyaga et le vent de l'ouest. ndetse n'uburengerazuba. Vous n'arrivez jamais à rien. Nta kintu ugeraho. Vous n'êtes pas stable. Ntabwo ubushikamye. La vie chrétienne devrait être une vie stable. Yakaba ari imibereho ishikamye. Kubera iki frere? Nuko hari urutare itoro ry'Imana ryubatseho ku buryo imiyaga n'imiraba idashobora kuritemba. Amen. Itoro ry'Imana ryubatse. Amina. Itoro ry'Imana ryubatse sur la révélation de qui Jésus est. Kristo ari we. Amina. De qui Jésus-Christ est. Kristo icyari cyo. Itoro ryubakiye aho ngaho kugwishurirwa atari mu bwenge. Byanga bikunda nta hantu iyo miyaga y'imyigishirize itari imwe ishobora kurijyana. Imana dufashe cyane. Amen. Cela devrait être quelque chose qui est un principe auquel vous êtes attaché. Principe zacu, c'est le message de l'heure. Amen. Quelque chose de plus grand que la vie même. Ikintu gikomeye, la plus grande kurusha ndetse n'ubuzima bwacu. Ikintu gifite agaciro, ikintu gikomeye kiruta n'imibereho twebwe turimo. Icyo kintu ni igiki frere? Kiruta imibereho, kikaruta ubuzima dufite hano, hahandi ushobora no kwemera no kuva mu mubiri kubera icyo kintu. Icyo kintu muri make navuga ko ari ijambo. Amen. 31. Et il doit y avoir quelque chose kandi hagomba kuba ikintu auquel vous êtes attaché. En tant que chrétien, il doit y avoir quelque chose auquel vous êtes attaché. Ça c'est quoi? Certaines personnes sont attachées à leurs entreprises. Bamwe no guterana ntibajya guterana ngo turi wa Kristo kubwo gushaka amafaranga bihambiririye ku mishinga yabo, ku masosiyete yabo, ntibajya mu materaniro, ntibitaye mu byo kujya muri za communion, bibereye inyuma amafaranga. Bafite icyo bizirikiyeho. Certaines personnes abandi bantu sont attachés à leur famille. Biziritse ku miryango. Muri famille harimo iminsi mikuru, ntabwo niba ujye ku iteraniro kubera ko dufite parti mu muryango. Umunsi mukuru. Frère, iki kintu kiruta n'imiryango. Amen. Iki kintu kiruta n'ubuzima. Ikintu kiruta ubuzima bwacu dufite hano ku isi. Kikaruta ama entreprise. Kikaruta n'imiryango. Ikintu ni iki frère? Ni iki twarutisha iki kintu? Urumva ko ari ikintu gikomeye frère. Certains sont attachés à un credo. Abandi bakizirika ku nyigisho zabo. Aho kugira ngo bizirike ku cyo Bibiliya yavuze, bakizirikira ku cyo abantu bavuze
gitandukanye n'iby'Imana yamaze kuvuga. Mwene magambo ni ibintu by'ibihimbano by'ibipapira. Branham vous a tubwira ngo certains sont attachés à leur poste dans l'armée. Et il y a différentes choses auxquelles nous sommes attachés. Mais en tant que chrétien, je crois que nous devrions être attachés à un endroit que nous savons être juste. Alléluia. Ahantu tuzi ko ahantu twihambirira yaraho kuri. Kubera iki? Hagomba gupimwa. Hagomba gupimwa bikagaragara ko aho hantu araho kuri. Imana yabwishimwe n'icyubahiro. Aho hantu no tugomba kwizirikira. Aho kwizirikira kwa ama entreprise n'imiryango n'imyanya myiza dufite muri leta cyangwa mu kazi, dufite ahandi hantu nk'abakristo twagombye kuba twizirikiye kandi hingenzi cyane. Voyez-vous? En effet, vous pouvez être bien attaché à votre famille, mais votre femme pourrait vous quitter. Vous pouvez bien être attaché à l'armée, mais vous pourriez vous faire tuer. Vous pouvez bien être attaché à n'importe quoi, mais ça aura une fin. Ibyo tubonesha amaso byose ni by'akanya gato, byose bizagira iherezo. Birinatubwira ngo dore iherezo rya byose riri bugufi, ikintu kitazashira niki. Niyo mpamvu Bibiliya tubwira ngo la parole de Dieu demeure éternelle, ryonyine gusa, ryahozeho, ririho, rizahoraho. Ariko ibi byose twita iterambere byaje ejo bundi, n'uyu munsi biriho, ariko ejo bundi ntibizongera kuba bihari, kubera ko byose bizakurwaho, haza ubundi bwami bushya n'irindi terambere rishyashya ku bana b'Imana. Amen. Vous pouvez ok, il faut qu'il y ait un poteau d'attache final. Il faut qu'il y ait quelque chose auquel l'homme doit être attaché. Pourquoi, frère? Pour sa destination éternelle. Pour être éternel, il faut avoir l'éternel en nous. Amen. Niyo mpamvu ibi byose abantu bishingikirije ubundi ntabwo byakabaye bibaho. Nuvuga ngo tugomba kugira ikintu twizirikaho kubwaho tujya hiteka ryose. So turasubira mu iteka ryose nkuko twariyo n'ubundi sinijuru bitarashyirwa urufatiro. So Imana rero yatugiriye neza mu iki gihe cya nyuma iza kudushura ko turi gusubira aho twabuze mu iteka. So tugomba rero no nk'abakreti kugira ikintu twizirikaho. Alors, nous pouvons nous demander quel est l'absolu pour les enfants de Dieu? Quel est l'absolu pour les enfants de Dieu? Nous devons nous attacher aux choses que nous avons entendues. Tu vois, frère? Tugomba kwizirikira, kwihambirira ku byo twumvise. Nuvuga ngo ibi twumvise ni poto d'attache, ni point de référence finale. Niho tugomba kwizirika. Twumvise iki bien-aimé? Turakomeza. Ce que nous avons entendu, c'est la parole de Dieu. C'est Christ sous forme de la parole. Amen. De peur que nous ne soyons emportés loin d'elle. Kugira ngo ya miyaga itatujyana kure y'ibyo twumvise. So hari ibyo twumvise rero. Imana idufashe cyane. Mu butumwa bwa ngo l'absolu, Prophète Branham akomeza kutubwira ngo ni ya tariki 30 z'ukwa 12 62 375. Branham arakutubwira ngo me Christ l'absolu. Niwe ntakuka. Christ est l'absolu. Il est celui dans lequel vous pouvez placer votre
confiance. Kristo niwe wenyine ushobora gushyiraho ibyiringiro byacu. C'est lui qui est notre absolu. Niwe nakuka yacu. Et Christ est la parole de Dieu. Kandi Kristo ni ijambo ry'Imana. Pas seulement la parole de Dieu. Ntabwo gusa Kristo ari ijambo ry'Imana. Mais ariko la parole révélée. Ni ijambo confirmée de notre temps. Rirahamirizwa mu gihe cyacu. Amen. Amen. La parole confirmée de notre temps. Ijambo ryahamirijwe ryahishuwe mu gihe Mon cyacu. droit l'union invisible. Ubumwe butagaragara. Dans l'épouse de Christ. Bw'umugeni wa Kristo. Gatariki 25 z'ukwa 16 kuri paragraphe 5:8 Branham avuga ngo si vous êtes marié à Christ, niba warashyingiranywe na Kristo, c'est la parole de Dieu. Kristo ni ijambo ry'Imana. Dans Jean chapitre 1 il est dit, muri Yohana igice cya mbere aravuga ngo au commencement était la parole. Itangiriro hari ijambo. Et la parole était Dieu. Kandi ijambo ryari Imana. Et elle a été fait chair et a habité parmi nous. Iryo jambo ryambara umubiri riraza ribana natwe. Kristo était la parole vivante. Yari ijambo risima. Il a toujours été la parole. Kandi iteka yamye ari ijambo. Il est encore la parole. Uyu munsi Kristo ni ijambo. Il sera toujours la parole. Kandi iteka Kristo azahora ari ijambo. L'absolu c'est Christ. Nakuka ni Kristo. Il a été la parole. Kandi Kristo yari ijambo. Il est la parole. Uyu munsi Kristo ni ijambo. Il sera toujours la parole. Kristo azahora ari ijambo iteka. Quelle parole? Niriye jambo ahubwo. Oui, on peut nous demander. Ikibazo twakwibaza ko. Quelle parole? Niriye jambo. Nous devons voir ngo il y a ici un homme qui peut allumer la lumière. Hano hari umuntu ushobora gucana umucyo. Wenda tutarajyaho harimo ijambo rivuga ngo bon Bibiliya yose ni ijambo ry'Imana. Amen. De la Genèse à l'Apocalypse. Kuva mu byahishuwe kuva mu itangira kugera mu byahishuwe. Ariko nubwo Bibiliya yose ari ijambo ry'Imana, ntabwo amagambo yose ari muri Bibiliya ari ubutumwa bw'igihe cyacu. Amen, niko kuri. Ntabwo wafata amagambo mu gihe cya Nowa ngo yazane kandi ari muri Bibiliya. Wafata amategeko ya Mose ngo yatuzanire none kandi ari muri Bibiliya. Nuvuga ngo buri gihe cyose cyagiye kigira umugabane. Donc umugabane wa Bibiliya, umugabane w'Imana, umugabane wa Kristo uhabwa abantu mu gihe cyabo. Amen. Nibyo tugiye kureba uko Branham bivuga. Ko tubonye ko l'absolu c'est Christ. Nakuka ni Kristo. Et Christ est la parole. Kandi Kristo ni ijambo. Et Christ est la Bible. Kandi Kristo ni Bibiliya. Alors, dans la prédication, il y a ici un homme qui peut allumer la lumière. Hano hari umuntu ushobora gucana umucyo. Le 29 décembre 1960. Tariki 29 z'ukwa 12, paragraphe 105, Branham dit ceci. Branham aravuga gutya. Dans tous les âges, mu bisekuruza byose, Dieu a assigné une portion de sa parole. Yashyizemo umugabane w'ijambo ryayo à chaque âge. muri buri gisekuruza. Une portion ifata umugabane de lui-même. Wayo ubwayo. Une portion de la Bible. Umugabane wa Bibiliya. Parce que nous croyons que la Bible kuko twizera ko Bibiliya est Dieu sous forme écrite. Mu buryo bw'inyandiko. La Bible, c'est Christ sous forme écrite. Mu buryo bwanditse bw'inyandiko. Ushaka kubona Imana yibonera mu ijambo ryayo. Amen. Non, Branham agatubwira ngo Dieu a assigné une portion de sa parole à chaque âge. Noneho muri buri gisekuruza Imana yafataga umugabane w'ijambo ikarishyira muri icyo gisekuruza. Dieu envoie toujours quelqu'un Imana iteka yohereza umuntu en qui cette parole peut entrer. None iwo muntu ijambo rye rikamwinjiramo. Non. Umuntu ijambo rye rishobora kwinjiramo. Et la parole de Dieu. Imana ifata umuntu ijambo rye rishobora kwinjiramo. Reka mbisubiremo. Dieu a assigné une portion de sa parole à chaque âge. Imana yageneye umugabane w'ijambo ryayo buri gisekuruza. Voilà. Yafashe umugabane wa Bibiliya. So uwo mugabane kubera ko ntabwo ishobora kohereza Bibiliya si ibipapuro. Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Ryanditswe abaryanditse basunitswe n'umwuka w'Imana. So yafataga umugabane w'ijambo uri muri Bibiliya kugira ngo usoze igaragaze umucyo w'ijambo ryayo igahamagara umuntu. Uri kumva ngo Dieu envoie toujours quelqu'un Imana iteka yohereza umuntu en qui cette parole peut entrer. Iryo jambo rishobora kwinjiramo. Ni quelqu'un umuntu runaka umwe
en qui la parole peut entrer et jaillir none la iryo jambo lumière ryamara kumugeramo rigasakaza umucyo et faire jaillir la lumière de cette parole. none Uwo umuntu muntu akamurika umucyo w'iryo jambo. yes, kuba. Yego. Amen. Dans chaque âge, muri buri gisekuruza cela fait la même chose, c'est toujours ainsi. iteka byamye bigenda gutyo. Ijambo ryose ryamirizwa mu kanwa k'abagabo bangahe babiri cyangwa tugiye guhamiriza n'irindi jambo riri muri enlèvement. Izamurwa. Paragraphe 47. Dieu a distribué sa parole dans chaque âge. Imana yatanze ijambo ryayo muri buri gisekuruza. Distribué, yagiye igabura itanga dans chaque âge, et chacun de ces âges kandi buri kimwe muri ibyo bisekuruza doit manifester cela. kigomba kubigaragaza. Il a aussi ordonné d'avance des hommes kandi mbere ya byose yanapanze abantu pour accomplir cette parole dans les âges. kugira ngo basoze iryo jambo mu bisekuruza. Tu vois mon frère? Urabona mwene data? Dieu a destiné la parole. Imana yagennye ijambo mbere. Et un homme pour chacun de ces âges. kandi nagena mbere y'uko isi ibaho umuntu uzafata iryo jambo muri icyo gisekuruza. Chaque fois qu'il a distribué sa parole, none iteka igihe yatanga iryo jambo ryayo, il a destiné un homme pour cela. yagennye n'umuntu umwe yawongeraho ngumwe yagennye umuntu umwe kubw'iryo jambo. Du temps de Moïse, mu gihe cya Mose, il a destiné Moïse. yagennye Mose. Il a destiné Moïse. Lorsqu'il décida du moment où le Fils de Dieu devait naître, igihe cyageze cy'uko ifata icyemezo cy'uko umwana w'Imana avuka, il le destina à cela. yamugeneye ibyo. Pour chaque âge, muri buri gisekuruza, il a destiné ses hommes. yagennye abantu bayo. Imana nyine, il les a ordonnés d'avance, yabapanze mbere, comme le dit la Bible. nk'uko Bibiliya ibivuga. Amen. Amen. So, nous pouvons affirmer que dushobora guhamiriza ko la parole révélée dans chaque âge ijambo rihishuwe muri buri gisekuruza Christ, ryari Kristo, l'absolu, ariwe ntakuka pour les élus de Dieu, kubw'intore z'Imana, pour les enfants de Dieu. kubw'abana b'Imana muri buri gisekuruza. Alors, Imana yabishimwe n'icyo. Amen. So, ikintu tureba ni ikirere. Nuko abahanuzi bari ijambo ry'Imana. Amen. Abo bantu Imana igena nibo twita abahanuzi. Abo bantu igafata umugabane igashyira muri bo. Byatumaga hari ikintu bahinduka cyo. None agakomeza tubwira ngo les prophètes étaient la parole, l'absolu de leur temps. Abahanuzi bari ijambo cyangwa se ntakuka y'igihe cyabo. Amina. C'est vrai. Nukuri. Abimana yagiye ijambo muri buri gisekuruza bagiye babijambo mu gihe cyabo. Noneho mu butumwa avuga ngo l'union invisible de l'épouse de Christ. Ubumwe butagaragara bw'umugeni wa Kristo. Paragraphe 256. 256. Brana kutubwira ngo Noah était la parole confirmée pour son temps. Yari ijambo rihamirijwe kubw'igihe cye. Croyez-vous cela? Amen. Ese ibyo murabyizera? Moi je le crois. Nge ndabyizera. Amen. Amen. Nukuri. Eh bien, son message ubutumwa bwe ne marchera pas aujourd'hui. Ntabwo bwagenda uyu munsi. Mose était la parole confirmée de son temps. Yari ijambo rihamirijwe kubw'igihe. Croyez-vous ça? Ibyo nabyo murabyizera? Nous le croyons. Amen. L'assemblée dit amen. Ça ne marchera pas maintenant. Ariko iryo jambo rye ntabwo ryagira umumaro uyu munsi. Ntabwo ryagenda uyu munsi. 250. Jésus et Jean était la parole confirmée. Yohani yari ijambo rihamirijwe. Croyez-vous ça? Ibyo murabyizera? L'assemblée dit amen. Itorero riravuga ngo amen. Ça n'aura pas marché du temps de Jésus. Ntabwo ijambo rya Yohana ryari kugenda mu gihe cya Yesu. Certainement pas. Oya rwose. Non monsieur. Oya mugabo. Jusqu'à Jean. Kugera kuri Yohana. C'était la loi et les prophètes. Byari amategeko n'abahanuzi. Depuis lors, kuva icyo gihe, c'est le royaume de Dieu. N'ubwami bw'Imana. Alors nous pouvons nous demander pourquoi ces prophètes étaient-ils la parole? Kuki abo bahanuzi b'Imana bari ijambo dans leur époque, mu gihe cyabo, dans leur temps? Mu gihe cyabo. Écoutez la réponse. Mwumve igisubizo. Les prophètes deviennent la parole pour les gens de leur époque. Abahanuzi bahinduka ijambo kubw'abantu bo mu gihe cyabo. Branham niko tubwira mu twavuga ngo la nourriture spirituelle autant convenable. Mu gihe gikwiriye. Paragraphe ya 32.
aravuga ngo les prophètes de l'Ancien abantu Testament zo mu isano rya kera ou de toute époque, cyangwa mu bihe byose quand ils vivent dans la présence de Dieu, iyo babayeho mu bwiza bw'Imana jusqu'à ce qu'ils deviennent la parole. bo bagahinduka ijambo. Les prophètes qui vivent dans la présence de Dieu, abahanuzi baba mu bwiza bw'Imana ils deviennent la parole. bahinduka ijambo. Et leur message est la parole elle-même. ubutumwa bwabo bugahinduka ijambo. Et souvenez-vous, il a dit, Mwibuke, ainsi dit le Seigneur. baravuga ngo uku niko Uwiteka Quand ces hommes avaient reçu ce message de la part de Dieu, abo bantu iyo babonaga ubutumwa bw'Imana et qu'ils buvuye ku Mana, devenaient tellement absorbés noneho bakamirwa nabwo que leurs propres pensées, ku buryo ibitekerezo byabo la parole de ça allait peut-être à l'encontre de leurs wenda propres pensées. ijambo ryabaga ritandukanye n'ibitekerezo bafite. Ils n'étaient peut-être pas capables d'y voir clair. wenda ntibari bafite ubushobozi bwo kubibona neza, Mais ariko ils prononçaient la parole de Dieu. bavugaga ijambo L'ainsi dit le ry'Imana bakavuga Seigneur. ngo uku niko Uwiteka avuga. Kuri paragrafe ya 66 mw'ubwo butumwa la nourriture spirituelle uta convenable, Ibyo kugira ngo akatubwira mu gihe ngo gikwiriye nous voyons que turabona ko quand un homme envoyé par Dieu, iyo umuntu yoherejwe n'Imana, prédestiné par Dieu, yaratoranijwe n'Imana, arrive avec le vrai ainsi de le Seigneur, akaza afite uku niko Uwiteka avuze y'ukuri, le message ubutumwa et le messager n'intumwa sont une seule et même biba ari chose. ikintu kimwe. En effet, mu il by'ukuri est envoyé pour représenter l'ainsi dit le Seigneur. aba yoherejwe guhagararira Mot icyo Uwiteka pour avuze mot. ijambo ku rindi. Donc lui et son message, bivuze ngo we c'est n'ubutumwa bwe la même aba ari ikintu chose. kimwe. Que le Seigneur vous bénisse. Imana Intumwa ibamugisha. Amen. n'ubutumwa ni ikintu kimwe. Amen. Umuhanuzi n'ijambo ni ikintu kimwe. Amen. Umuhanuzi mu bwiza bw'Imana avayo yahindutse ijambo kubw'igisekuru. Niyo mpamvu Branham atubwiye ngo Nowa yari ijambo ry'Imana mu gihe cye. Amen. C'est vrai. Musa yari ijambo ry'Imana mu gihe cye. Yohana yari ijambo ry'Imana mu gihe cye. Amen. Ils étaient tous des prophètes. C'est vrai. Bose bari abahanuzi. Voilà. Nuko bimeze. Nimba bari